Ni ivuriro rishya ryubatswe mu kagari ka Kabazungu mu murenge wa Musanze wa karere ka Musanze. Abatuye muri aka gace baravuga ko iri vuriro baribona nk'umurimbo kubera ko ngo rimaze igihe byaruzuye ariko rikaba ridakora ku buryo abarwayi bagikora ingendo ndende bajya gushaka serivisi z'ubuvuzi ku mavuriro ya kure bikabagiraho ingaruka. Ntacyo ritumari niwe si nk'umuturage kugira ngo ave nk'ahantu aje umuntu uzaba amuheke bamujyane mu shingiro nijoro. Si ikibazo umuturage ava hano akaja muri ayideri akavana akaja mu kinigi akavana akaja muri shingiro kumva ko abaturage ba hano ni nk'inzira karengane kuba ari hano ryiza nta umuturage atahivuriza ava hano nijoro akaja shingiro kumva atari umusaraba none kuba byubatswe ukabona ishusho yabyo ariko bidakora urukumva ko twagize umuntu kudushushanya kutwegereza ibitaro tukabibona ariko ntitubyivurizaho n'ikibazo n'umutako bitewe n'uko byubatswe bikuzura ndetse bagashiraho abagomba cyane cyane usomye inyandiko ibihari iragaragaza ko mu bigaragara bisa nk'aho bikora kubera bavuga ngo kuhabyarira ariko kakaba ubu umuntu afatwa n'inda akaja ishingiro kinigi n'abisati ukumva ko hari ikibazo aba baturage barasaba ko iri vuriro rimaze igihe ryaruzuye ndetse ririmo n'ibikoresho byafungurwa kugira ngo bajye bivuriza hafi dusaba ko bafungura hano umuturage ukeneye kwivuza akivuza twegereza abaganga bakaza bakahakorera hakiri ubu barifungure kuko ryajanye umutungo kurifunga ntari wo muti umuyobozi wungirije w'akarere ka Musanze ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Madame Kamanze Axel aravuga ko batanze isoko ryo gupiganwa kubifuza gukorera mu mavuriro matatandukanye yo muri aka karere ku buryo ngo mu gihe kidatinze iri vuriro rya Kabazungu naryo rizatangira kwakira abaturage no kubaha serivisi z'ubuvuzi kuko ngo kuba ryarubatswe muri aka gace abaturage bari barikeneye cyane ivuriro ry'ibanze rya Kabazungu ryaruzuye nibyo ririmo n'ibikoresho ko hari umufatanyabikorwa w'akarere wari twubakiye agashyiramo n'ibikoresho muri iki cyumweru rero nibwo tuzafungura amabahasha y'abantu bose banditse basaba gukoresha ibigo by'ubuzima byose dufite ko nagari kiriya gusa kitarimo abantu hanyuma noneho dukurikije iby'amategeko ateganya tukazashyiramo umuntu ku buryo budatinze kuko natwe tujya kuhaha umufatanyabikorwa ngo ahubake riravuriro nubwo twabonaga ko gukora ikenewe ariko kandi ubwihutirwe bwo kuba rikenewe ntago byatuma duci iruhande rw'amabwiriza tugomba kubahiriza amabwiriza rigashyirwa ku isoko abantu bagapiganwa hanyuma itsinda ritiganwa n'amabwiriza ashyiraho amavuriro y'ibanze rikemeza uryegukanye hanyuma akarihabwa akarikoreramo aba baturage baravuga ko bari bagize amahirwe yo kubakirwa ivuriro hafi y'aho batuye gusa ngo kuba rimaze igihe byaruzuye ariko ryatanga serivisi bigira ingaruka ku barwayi barembye ndetse n'ababyeyi batwite aho basaba ko ryafungurwa mu gihe cya vuba ingaruka zo ntuzabura ko amavuriro yose ari kure haraniho hari hakwiye kuba ari bugufi ubwo amavuriro kandi ari mu kinigi muri bisate no mu kibaye Gasto ni Rembere BTN TV uyu muturage avuga ko kuri urupanga iyo baje guvura inka cyangwa kuzikingira inkingo zitandukanye ziteraniraho zikabyindira mu myaka yabo ndetse zigasohokera mu marembo y'inzu ye ku buryo ngo hari igihe inka yari ihitanye abana be ikindi ngo bamaze imyaka 15 bimeze bityo kuko bagerageje kubwira abayobozi batandukanye ntibagira icyo babikoraho cyane kuri urupango ruri mu marembo y'akagari ka Gacaca n'abana icyo rero urupango rero rumbangamiyeho amarembo yarwo aho inka zisohokera zivuye muri urwo rupango bamaze kuzitera imiti iziyo kuzishitura uburondwe cyangwa aho bazikingirira iyo zisohotsemo zisohokera neza neza ku muryango kuri saro y'inzu natujwemo mu by'ukuri hashobora kuba hari wenda hari ibyombo hashobora kuba hari abana kuko mfite abana babiri batoya bashobora kuba baraho bari gukinira ku muryango izo nka zikaba zagira gute zikaba wenda zamutariza abana zikaba zanyicira abana kandi mu by'ukuri urwo rupango rusa naho ruri no mu rusisiro nubwo ari njye ugaragaje ko ari njyewe rubangamiye ariko hari n'abandi bantu batandukanye mu batuye hano muri uno mudugudu rura rupango rubangamiye iyo bahahurije inka bahateranirije inka bavugije ingoma abaturage bakazana inka baje kuzikingiza cyangwa kuzitera iyo miti ni ukuri inka haba hari ubushyo bw'inka ubusanga buzibangamiye abantu ko zirimo ruri hagati y'amazu buri wese abafite ikibazo ari n'ufite akajaride k'imboga kandi kurabizi ko dukangurirwa kugira uturima tw'igikoni izo nka zisohokamo ziri kubyinagira utwo tujaride tw'imboga ndetse urumva n'umutekano w'abantu ndetse n'ibintu byabo urumva nawo ubukeneye icyifuzo cyabo no kuri urupango rwakwimurwa rugashyirwa ahandi kuko akarere ka Karongi gafite ubutaka bwinshi rwakwimurirwaho bityo akabonaho yidagadura n'abana be ntacyo bikanga
ngo kuko inka zaje gukingirwa ndetse no gufuhirwa imiti ngo bibabuze amahoro. Uko muri arupango baramutse bamfashije mukamwankorera ubuvugizi urupango sinanze ku rupango rwabaho kuko narwo ruba rudufite rufitiye akamaro abaturage bakaba barwimura bakareba handi hantu barwimurira kubera yuko umurenge akarere akagari bafite ubundi butaka handi hantu bashobora kurwimurira bakabakuramo ibyo byuma bakaba bagenda bakabishyira ahandi hantu akaba ariho urwo rupango rwakomereza amatungo akaba ariho bazangiza baza kuyaterera imiti cyangwa kuyavurira njye handi hantu barwimurira kandi harahari ntago habuze ntago leta ibuze aha ubuso bubereye aho ngo bashobora kwimurira urwo rupango ubundi amatungo akaba ariho akomereza kuzajya yitabwaho cyangwa avurirwa murakoze. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rubengera Nkusi Medard yavuze ko iki kibazo cy'umuturage batigeze kigeza ku buyobozi akaba yasabye ko yakwegera ubuyobozi bakarebera hamwe iki kibazo bakagerageza kugikemura nkuko yabitwandikiye ku butumwa bugufi kuri telefone. Okay, ubundi mu nama uwo muturage bamubwira akagana ubuyobozi kuko ntabwo nari nkizi ikibaye kimubangamiye cyangwa afite impungenge twari buryo twamufasha nyuma tumaze kuganira nawe. Aha hubatse urupango hazwi nk'umudugudu wa Nyenyeri watujwe nk'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 bakaba bahamaze imyaka 15 amambere aha ngaha hakorerwaga ibikorwa by'ikigo cy'igihugu gishinzwe iteganyagihe kuko bahapimiraga ibijyanye n'imvura ndetse n'umuyaga. Akimana Ernest BTN TV mu gacaca mu karere ka Karongi. Ni ikibazo kiri kugaragazwa n'ababyeyi b'umwana witwa Isimbi Kensia utuye mu kagari ka Rusera umurenge wa Kabarondo aho yakoze ikizamini gisoza amashuri abanza mu rwunge rw'amashuri rwa Kabarondo B ariko amanota yasohoka agasanga nimero imuranga yakoreyeho yanditse handi mazina y'umunyeshuri ndetse bavuga ko atiga kuri iki kigo nk'uko bigaragazwa n'uburyo barema mu manota bwa SDMS. Ngo iki kibazo kikiboneka babashije kukimenyesha umukozi w'ikigo gishinzwe ibizamini n'ubugenzuzi bw'amashuri Nesa mu karere ka Kayonza ababwira ko bigiye gukemuka vuba barategereza kugeza ubu baraheba aho bahera basaba ko bafashwa umwana wabo akamenya ahaherereye. Yahuye n'ikibazo cy'uko abandi basohoye amanota yabo we amanota ye arayabura bashyiramo ama index number ye hakazamo amazina y'undi mwana n'amanota ataraye nyine ubwo kandi uyu munsi kugeza uyu munsi nubwo abandi bagiye ku ishuri we ntago tuzi uko umwana yajya ku ishuri uko bimeze nta gisubizo dufite cy'uko umwana yajya ku ishuri kuko amanota ye ntiturayabona muri system. Bimenyesheje ikigo yigaho directeur arabizi yadutumye ni n'urwo rwandiko rw'uko rwerekana ko ku mazina ye hari gusohokayo ho amanota y'undi turabimushyira ariko uyu munsi nta gisubizo turabona ubwo twasabaga ubuvugizi uko dukorera ubuvugizi umwana akabona uko ajya ku ishuri. Impungenge nk'umuntu w'umurezi umubyeyi ufite umwana birumvikana ko niba umwana uyu munsi abandi bamaze ibyumweru bibiri ku ishuri biga we akaba atari kwiga yewe n'uyu munsi tukaba tutazi n'ikirere cyabyo ntago tuzi ngo azajya ku ishuri ryari ntituzi ngo icyo kibazo bazagikemura dufite n'ubwoba yuko ashobora gusibira mu wa gatandatu kandi burya igihe burya bajya bavuga ngo igihe n'amafaranga biragoye rero dufite impungenge ko ashobora gusibira bibaye byanze icya kabiri agiye no ku ishuri bikagenda nabi kuko abandi batangiye kwiga ashobora kubona amanota make kubera ko bamusize mu masomo urumva ni impungenge nk'umubyeyi ko nta burezi twaba turimo turatanga umwana wayo ajya ku ishuri ukwezi kuri gushira abandi bajya ku ishuri yaranahangayitse bishobora no kumuteza ikibazo cy'imitekerereze akazajya ku ishuri avuga ngo n'ubundi gihe y'abandi baradufunguye kera n'ubundi bizapfa umwana ugasanga bigize n'ingaruka ku myigire azagira. Mu kumenya impamvu iki kibazo kimaze igihe nyamara barakimenyeshejwe ku murongo wa telefone umukozi uhagarariye ikigo cy'igihugu gishinzwe ibizamini n'igenzura ry'amashuri Nesa mu karere ka Kayonza turagiwe n'Imana Theoneste yavuze ko iki kibazo atarakizi ngo gusa akaba agiye kugikurikirana ku buryo bitazarenza iminsi ibiri kidakemutse. Oya suko tutarabibona ahubwo nge naza gukurikirana nkaza kureba aho bigeze ndaza gukurikirana by'umwihariko mbe kureba aho bigeze cyane rwose ndazitambaza abatekinisiye andebe aho bigeze. Ababyeyi baragaragaza iki kibazo mu gihe hashize igihe kingana n'ibyumweru bibiri abanyeshuri bo mu mwaka wa mbere n'uwa kane w'amashuri yisumbuye batangiye amasomo. Ibi bigatuma umuntu yakibaza niba gukemura ibibazo nk'ibi ngibi bitinze bitatera idindira mu gihe umunyeshuri agiye kwiga. Frigence Mubasha Nkwaya, BTN TV, mu karere ka Kayonza, mu murenge wa Kabarondo.
Ruge Manshuru Regis umuyobozi mukuru wa RSSB yatangaje ko gushyira gahunda zose urwego rutanga mu ikoranabuhanga bizafasha mu kunoza serivisi zihabwa abarugana birimo kudatonda imirongo abandi bagafashwa imitagi. Gahunda yo gushyira serivisi za RSSB zigenewe abanyamuryango mu ikoranabuhanga ni gahunda ijyanye n'icyerekezo dufite uretse nka RSSB abo nk'igihugu mu korohereza abanyamuryango n'abanyarwanda muri rusange kubona ibibagenerwa. Iyi gahunda rero ikazatuma abanyamuryango batazajya basiragira bazenguruka ama branch bavahe kwa muganga bazi wacu cyangwa ibindi bayasanzwe bakora bashaka ibibagenerwa ahubwo bakazajya babasha kubibona muri bibereye iwabo aho bari cyangwa se aho bakorera ariko bakoresheje telefone zigendanwa nkuko abanyarwanda bamaze kumenyera no kubisobanukirwa. Ni gahunda dufatanyijemo n'izindi nzego zirebera ubuzima uhereye kuri Minisiteri y'Ubuzima ukajya kuri NIDA ukajya kuri RODA ukareba n'abandi bafatanyabikorwa bose bahuriye muri sekiteri y'ubuzima. Ikizoroshya cyambere na mbere ni kwihutisha imitangire ya serivisi, ntabyo gutanga imirongo byo gutonda imirongo cyangwa se byo gutinda kubona amakuru y'umurwayi ndetse n'ibi byajyaga bitinda muri verification aho impande zombi zimara igihe ziverifya invoice mbere yuko biza iwacu kugira ngo tubashe kubyishyura. Hitima na Regis umuyobozi ushinzwe ibigenerwa bishingizi muri RSSB yatangaje ko bahagurukiye ikibazo cy'abakoresha badateganyiriza abakozi bakoresha ku gihe abandi bakabakura mu bagomba kwishingirwa babita abanyakabyizi ndetse n'abakoresha badateganyiriza abakozi babo muri rusange. Ubutumwa bwa mbere ni uko ibyo bintu bitemewe. Icya mbere ni uburenganzira baba bari kubuza abo bakozi kuko abo bakozi bazagera mu zabukuru igihe bazaba batagishobora gukora kandi bazaba bakeneye ahantu bakura amafaranga batunga. Ubwo rero ni uburenganzira bari kubabuza. Icya kabiri ni uko bitanemewe n'amategeko. Amategeko yacu arabibuzanya, niyo mpamvu tunakangurira abantu babizi bose kubitumenyesha kugira ngo dukore ubugenzuzi tujye gusura aho hantu turebe niba koko hari ibyo biteganywa n'amategeko badakurikiza. Dufite uburenganzira n'ubushobozi duhabwa n'amategeko yo kubikurikirana, tukaba twakwishyuza uyu muntu harimo n'inyungu ndetse yakomeza no kwinangira, hakaba habaho n'ubundi buryo bwo kwitwa forced recovery bwo kumwishyuza ku ngufu kuko amategeko abitwemerera. Nyuma yaho hirya no hino mu gihugu abaturage bakomeza kumvikana bagaragaza ko bakubitirwa kujya muri ejo heza abandi bakamburwa ibyabo nk'amatungo ngo agurishwe bishyurirwe ejo heza ndetse hakaba hari n'abimwa serivisi zitandukanye bataratanga ubwizigame bw'igihe kirekire bwa ejo heza. Rugema Nshuro Regis yatangaje ko ibi bidakwiriye kuko kujya muri ejo heza ari ubushake atari itegeko. Anatangaza ko ari uburyo bushya bwashyizweho bwo guha amavuriro amafaranga mbere bikazakemura ikibazo cy'amavuriro yajyaga avuga ko iki kigo gitinda kubishyura byateraga ikibazo cy'ibura ry'imiti amavuriro akitwaza kuba atarishyurwa. Kujya mu bwizigame bw'igihe kirekire bwa ejo heza ntango ari itegeko, ni ubushake ariko ni ubushake dushishikariza buri munyarwanda. Buri munyarwanda umuntu ukunda amwifuza kuba yakwizigamira muri ejo heza, umuntu adufashe kuba muri hano nk'abanyamakuru gutanga ubutumwa kujya muri ejo heza si itegeko ariko ni gahunda buri munyarwanda wese ubishoboye yagombye kujyamo akizigamira kuko akabanduka iminsi ugaca kare. Iyi gahunda ya capitation izatangizwa vuba yarizwe neza yananonosorwa kandi aho yageragejwe handi twagiye twiga ku byagenze neza ndetse n'ibitagenze neza kugira ngo tubikosore mu bwo tuzatwishyira mu bikorwa. Izakemura ikibazo gikomeye cy'uko hari igihe amavuriro atabashaga kugura imiti bitewe n'ibya verification byabaga bikinonosorwa ariko ubu bakazajya babasha kuyabona mbere kugira ngo babashe kugura iyo miti babashe kwishyura ibyo bikoresho bindi bakenera ku mavuriro. Ku kibazo mubajije kijyanye no ikibazo gishobora kuzateraho amavuriro yakwima serivisi, ibyo nabyo byarizwe aho Minisiteri y'Ubuzima ndetse n'abandi bafatanyabikorwa dusangiye gahunda bazajya bakurikirana bya hafi imitangire ya serivisi. Gahunda ya leta ni umuturage ku isonga, gahunda yacu nka RSSB ni umunyamuryango ku isonga kandi ni umunyamuryango nawe munyarwanda. Ibyo rero akaba ari ibintu bizashyirwamo imbaraga nyinshi cyane ndetse kugira ngo aya mavuriro n'ubwo abonye ubwo bushobozi ariko abashe kubukoresha mu nyungu z'umunyamuryango. Ejo heza yashyizweho na leta y'u Rwanda binyuze muri Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi igenwa n'itegeko nomero 29/2017 ryo kuwa 29/2017 akaba ari ubwishingizi bw'igihe kirekire bukorwa ku bushake hafungurwa konti yo kuba umunyamuryango ikabifasha kandi abanyamuryango
umuryango n'abandi bose babarizwa mu byiciro bitandukanye birimo abantu bikorera cyangwa abakorera abandi mu byiciro by'imirimo itandukanye idateganywa n'itegeko ry'umurimo cyangwa amategeko yihariye umukozi ukorera umushahara atitawe ku bundi bwiteganyirize yaba arimo umunyamuryango utakitabira ubwiteganyirize yari arimo ariko akaba ashobora kubibonamo amafaranga hakurikijwe amategeko abugenga umwana uri munsi y'imyaka 16 y'amavuko uteganyirizwa kuri konti y'ubwizigame bw'igihe kirekire yashyizweho n'umubyeyi cyangwa umwishingizi we ibarushimwe biwe kikeve Christian BTN TV I Kigali.